Waba ufite inzozi zo kwagura impano y'ubuhanzi bwawe? Ubu ushobora guhindura amateka binyuze mu irushanwa ngarukamwaka rya Artist Summer Promotion. Waba uri mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba cyangwa mu mujyi wa Kigali, ntucikwe n'aya mahirwe. Ushobora kwiyandikisha muri iri rushanwa unyuze ku rubuga rwacu rwa interinete arirwo www.is.promo.rw. Abazahiga bane mu irushanwa rya Artist Summer Promotion bazahembwa ibihembo bishimishije birimo gukorerwa album y'indirimbo mu majwi n'amashusho, kumenyekanisha ibihangano byabo, kubaha amahirwe yo kwiga umuziki ndetse no kubahuza n'impuguke zimenyera ibyo gucuruza umuziki n'ibindi byinshi. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0788 581 85 45. Wadusura kandi ku mbuga nkoranyambaga zose, twitwa Artist Summer Promotion. Artist Summer Promotion, umwanya nyawo mu kumenyekanisha impano yawe. Isi ni ishuri, umwarimu akaba ubuzima. Aho uyu mwarimu atandukane n'abandi barimo basanzwe no ku mwarimu w'ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo. Mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo, ikizamini kikaza nyuma. Kuba utaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe ntibivuze ko uzatsindwa ikizamini cya mwarimu w'ubuzima, cyane ko ikizamini cya mwarimu usanzwe ari isuzuma ryo kuko ibyo yakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubugenge. Niyo mpamvu hari abantu babaga ba mbere mu mashuri asanzwe ariko yaza mu ishuri ry'isi aho umwarimu ari ubuzima, bikaba byaramucanze byaramunaniye. Akaba abandi babaga ba nyuma bamwe bakanacikiriza amashuri, ariko mu ishuri ry'isi ukasanga barabishoboye bakoresha abandi babaga ba mbere. Nibyo bakubwira ngo tekereza ko wize amasomo menshi umwarimu w'ubuzima atabaruka bakavuga bati inzu y'ibitabo irigendeye. Umusaza cyangwa umukecuru utabarutse ni nk'inzu y'ibitabo ihiye. Amwe muri aya masomo ni yo mbazanira muri aka kanya twahariye isomo ry'umunsi mu nzu y'ibitabo. Kwa gatanu ni ukurebera hamwe mu buryo bwa rusange. Habayeho umugabo wari utunze imbwa yakundaga cyane. Buri cyumweru yajyaga kuyitembereza ku nkengero z'ikiyaga cyari hafi y'aho yari atuye. Ibintu yakoraga buri ku cyumweru, ariko buri uko yatemberezaga imbwa ye niko yabonaga umukecuru iruhande rw'ikiyaga yicaye. Aribazaga ati uyu mukecuru uhora yicaye iruhande rw'ikiyaga ni muntu ki? Akabyirengagiza ariko bikarushaho kumutera amatsiko. Buri gihe uko yajyanaga imbwa ye ku kiyaga niko yabonaga uwo mukecuru. Hashize igihe noneho yigiriye inama yo kujya amunyura iruhande ngo arebe icyo uwo mukecuru aba ari gukora ku nkengero z'ikiyaga. Kimwe cyakurikiyeho yamunyuzeho asanga afite agakarito gakoze mu byuma kamuteretse iruhande ndetse kaziritseho umugozi kandi karangaye hejuru. Uko yabonaga ibidasanzwe kuri uwo mukecuru niko yakomezaga kugira amatsiko avanze n'amakenga. Uko ibyumweru byashiraga ibindi bigataha niko uyu mugabo yakomezaga kugira amatsiko kuri uwo mukecuru. Umunsi umwe yaje kwigira inama yo kumusanga akamubaza icyaba akora ku nkengero z'ikiyaga. Niko kumwegera amugezeho yitegereza ibyo arimo byose asanga umukecuru ari koza utunyamasyo dutoya twibera mu mazi. Ndetse ka gakarito k'ibyuma ni umutego muto akoresha aroba utwo tunyamasyo mu mazi. Yarangiza akatwoza ubundi akadusubiza mu mazi. Umugabo yakomeje kumirwa, arangije asuza umukecuru aramubaza ati niba ntacyo bigutwaye kubera icyo uri koza utwo tunyamasyo, ese hari icyo udukoresha ko n'ubundi birangira udusubije mu mazi? Umukecuru yarasetse arangije aramubwira ati buri cyumweru nza hano koza utunyamasyo two mu mazi nkoresheje iyi ponje ubona. Iyo ngeze hano mfata uyu mutego nkawushyira mu mazi nkafata utunyamasyo nkatwoza ubundi nkadusubiza mu mazi. Arakomeza aramubwira ati kubera urubobi ndetse n'indi myanda iba mu mazi, iyo myanda n'urwo rubobi bikunze kujya ku gikono cy'utu tunyamasyo ku buryo bigabanya ubushobozi bwatwo bwo koga mu mazi, bigatuma rero tutisanzura mu mazi ngo twoge uko bikwiriye. Niyo mpamvu buri cyumweru nza hano nkakuraho imwe mu myanda iba yagiye kuri utu tunyamasyo mu cyumweru cyose, ubundi nkadusubiza mu mazi tugakomeza tukoga twisanzuye. Buri cyumweru nshobora koza utunyamasyo turi hagati ya 2 na 4. Umugabo yaratangaye arangije abaza umukecuru ati ese mukecuru wajya ureka kwivuna koko? Urabona udata igihe koko? Tekereza ko buri gihe ukuje woza utunyamasyo 4 ku munsi iyo twabaye twinshi.
mu gihe mu kiyaga hashobora kubamo utunyamasyo turenga miliyoni. Urumva koko udati igihe cyawe cy'ubusa? Umukecuru asetse, ariko ijambo yasubije uyu mugabo ryamukoze ku mutima, ni naryo rizingiyemo isomo ry'uyu munsi. Umukecuru arisekeye, arangije aramubwira ati, ibyo uvuga ni ukuri, ntabwo nabasha koza utunyamasyo twose tuba muri aya mazi, ariko ndagira ngo mubwire ko aka kanyamasyo gato ndi koza karamutse kavuga ukakabaza ikibazo umbajije, kakubwira ko ibyo ndi gukora ari byiza, ndetse ndi gukora ikinyuranyo ku isi yose. Niyo mpamvu ku isi yose ushobora kuba umuntu umwe, ariko ku muntu umwe cyangwa se ku kinyabuzima kimwe ukaba uri isi yose. Ni iryo somo riri mu gakuru k'uyu munsi. Ku isi yose ushobora kuba umuntu umwe, ariko ku muntu umwe cyangwa ku kinyabuzima kimwe ukaba uri isi yose. Muri make ushobora kudafasha abantu bose mu isi, ushobora kutabingira akamaro ku bantu bose mu isi, ariko ku muntu umwe we yakureba akabona uri isi kuri we, uri isanzure. Ushobora kutagaburira abashonje bose mu isi, ariko ukagaburira umuntu umwe ushonje. Kuri uwo muntu umwe uri isi, mu gihe ku bashonji bose uri umuntu umwe, ariko umushonje umwe akubona nk'isi ye. Nubwo utabanira neza bose, basi banira neza umuntu umwe ku buryo kuri we uhinduka isi. Ushobora kudasobanura byose ku bantu bose, ariko ku muntu umwe ukaba usobanuye byose. Ku isi uri umuntu umwe, ariko ku muntu umwe uri isi. Isi yose ishobora kubikuvuma, igufata nk'umuntu udashobotse, ariko basi hakaba hari umuntu umwe ugufata nk'umunyamugisha kurusha abandi bose batuye isi. Ku isi ukaba uri ikivume, ariko ku muntu umwe ukaba uri igitangaza. Ntibibaho ko wabanira bose, ntabwo bibaho ko bafasha bose, ntibibaho ko wabisi kuri bose, ntibibaho ko wasobanura byose kuri bose, ntibibaho ko wakora ikinyuranyo kuri bose, ntibibaho ko wahindura ubuzima bw'abantu bose, ariko basi birashoboka ko wabanira neza umuntu umwe akajya ahora kwirahira. Nk'uko uriya mukecuru atashoboraga koza utunyamasyo twose tuba mu mazi, ariko twabasha kubikorera tukaba tunezerewe, niko nawe nubwo utabanira bose ushobora kubanira umuntu umwe ukamubera ikinyuranyo. Ntabwo wabisi kuri bose, ariko ku muntu umwe wabisi. Ntabwo wahindura ubuzima bwa bose, ariko umuntu umwe wabikora. Ku isi yose rero ushobora kuba umuntu umwe, ariko ku muntu umwe ukabisi. Nugahitemo kutagira ikintu ukora ngo nuko utabasha kugikorera bose. Nugahitemo kutagira icyo ukora ngo nuko utabasha gukora byose. Kuba utabasha gukora ibintu binini ntibivuze ko utakora ikintu gito, ariko ukagikora mu buryo budasanzwe. Ushobora kunanirwa gukora ibintu binini bihambaye, ariko ugakora ikintu gito mu buryo buhambaye. Igikorwa cy'umuntu umwe gishobora gukora ikinyuranyo mu buzima bw'undi muntu, ku buryo umuntu agufata nk'isi mu gihe uri umuntu umwe ku isi, ariko ku muntu umwe uri isi. Nubwo utabanira bose, nubwo bose bakuvuma, ariko gerageza byibuze habe hari umuntu runaka ugufata nk'isi kuri we, ugufata nk'aho uri byose, uri isanzure kuri we. Iri ni ryo somo rikomeye cyane twakugira kuri kano gakuru keza cyane.